Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom. Ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Abaheburayo igice cya 12 umurongo wa 24 haravuga ngo mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya, mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha aya Abeli. Mwegereye na Yesu umuhuza w'isezerano rishya, mwegereye n'amaraso aminjagirwa avuga ibyiza kurusha aya Abeli. Reka dusenge uyu munsi tuwushimira Imana iduhaye kubaho tukaba tubyutse tugihumeka, icyo kirahagije. Uko biri kose turiho, turi bazima mu isi y'ababaho, kandi tubonye ubwiza bw'Imana, tubonye nuko dusenga n'ubuntu. Amahoro ntacyo twayagura, amahoro yo mu mubiri, amahoro yo mu mutima, amahoro mu buzima, ibintu nk'ibyo. Imana ishimwe. Turagushimiye Mwami, singizwa, uduhaye umunsi mwiza, uduhaye ubuntu bwo kubaho, uturemeye umunsi ngo tuwunezererwemo. Haleluya, haleluya. Utwemereye kugenda mu isi y'ababaho. Turagukunda Mwami, urakoze. Uvuga ngo byemere bikemera. Turabyutse biremeye, turavuze biremeye, turahagaze biremeye. Mwami ndagushimiye gitare cyanjye, ndagushimiye inshuti nziza, ndagushimiye gitare cy'amahanga. Nushimwe aka kanya, uyu munsi turawugushimiye. Ibyo wakoze ni iby'imbaraga, hari ibyo wakoze turabibona, none turabyutse, tubyutse amahoro. Ibyo wakoze turabibona, ubisikanyije umwijima n'umucyo. Umwijima wari ijoro, none uduhaye umucyo ari wo munsi. Nushimwe Mwami ku buntu uduhaye, kubuhumeka ku buntu, kugenda ku buntu, guhagarara ku buntu. Shimwa Yesu, shimwa, singizwa. Ndasenze ngo uganze uyu munsi tuwushyize mu maboko yawe Yesu. Yesu we muhuza w'isezerano rishya. Ibindi byari byasezeranijwe byose kuri uyu munsi bisibike, bitava ku mwuka w'Imana. Ibindi byasezeranijwe na Satani n'ingabo ze bitava ku mwuka w'Imana, biveho, bitava kuri wowe Mana. Ibyo biveho burundu, ahubwo isezerano ryawe, icyo wasezeranije nuko tubaho, icyo wasezeranije nuko ugubwa neza, icyo wasezeranije nuko tugira amahoro, icyo wagambiriye kuri twe kibuko Mwami. Haleluya. Amaraso Yesu tuyaminjagiye kuri uyu munsi, kuri iyi tariki, uyu mwanya unyemerera uganze, tuyiminjagiyeho aho tugenda hose. Ikimenyetso cy'amaraso Yesu kitubeho. Amaraso Yesu tuyaminjagiye mu ngingo zacu. Haleluya, haleluya, haleluya. Avuguruza ibibi byari biriho. Amaraso Yesu tuyaminjagiye mu mibiri yacu, avuguruza ibitagomba kubamo. Amaraso ya Yesu tuyaminjagiye mu kirere cyacu. Amaraso Yesu atuvugira, agenda mu ijwi rivuga, rituvuga ibyiza. Amaraso Yesu tuyaminjagiye, haleluya, haleluya, mu ngo zacu. Amaraso tuminjagiye aho turi bugende, abari rwirwe mu rugo, abari bukore, buri wese n'akazi ke, tuminjagiye amaraso yawe Mwami. Mu mirimo y'amaboko yacu tuminjagiyemo amaraso yawe kugira ngo irindwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ku musozi wose Yerusalemu ugumye uturinde n'ibyacu n'abacu. Buri wese umuha umugisha. Uyu munsi unyemerera uganze Mwami, ntaba ari twe, mu izina rya Yesu. Imiryango yacu tuyiminjagiyemo amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu akiza abakize, amaraso ya Yesu yoza ibyaha, amaraso ya Yesu abavure, amaraso ya Yesu yongera agirire neza abo tuvinda imwe nabo, amaraso ya Yesu agirire neza urubyaro twabyaye. Amaraso ya Yesu tuyarindishije mu bihugu turimo, tuyaminjagiye mu bihugu turimo, mu butaka, mu kirere, mu nzira zacu z'ubutabazi, tuminjagiyemo amaraso ya Yesu. Haleluya, haleluya. Amaraso ya Yesu tuyaminjagiyeyo, akore ibyo tuzi ibyo tutazi, akore. Amaraso ya Yesu arinde mu buryo bumwe n'ubundi, aturinde muri ibi bihugu. Amaraso ya Yesu aturinde. Amaraso ya Yesu kandi amenagura ingoyi z'ibyaha zari zaradufashe mbiri zimenagurike. Amaraso ya Yesu amenagure
ibyo twarangariraga bidaba ku mwuka w'Imana. Amaraso Yesu amenagure byaduteshaga umwanya, byatubuzaga gukora icyo tugomba gukora, cyatubuzaga kubahiriza igihe no kugendera kuri gahunda. Amaraso Yesu amenagure buri ngoyi yose yariboshye ubuzima bwacu. Amaraso ya Yesu ariture byari nk'imisozi byari bihagaze imbere yacu. Amaraso Yesu ashyiremo ubuzima, turayaminjagiye ngo ashyiremo ubuzima aho butari buri, mu mibiri yashyiremo ubuzima aho butari buri, mu ngo ashyiremo ubuzima, mu bana bacu ashyiremo ubuzima, aho tugenda n'aho twirirwa ashyiremo ubuzima, mu izina rya Yesu. Ubuzima buzima nubwo wowe muri Kristo Yesu. Amaraso ya Yesu aduhesha ihumure. Ihumure ryawe Mwami rigure mu mitima yacu, ihumure ryawe rikore, ihumure ryawe Papa, ihumure ryawe. Haleluya, haleluya. Amaraso yawe Yesu adukureho ikibi cyose. Uyu munsi dufatanyije n'amaraso yawe, buri saha y'uyu munsi uyikoreremo kubw'amaraso yawe. Twacungujwe kubw'ubuntu, kandi Mwami watugiriye neza ku buntu. Mu buntu biracyashoboka kubw'amaraso yawe, mu buntu biracyemera kubw'amaraso yawe. Singizwa Mwami. Haleluya. Umugisha umuntu wese wateranye uyu munsi, uduhire kandi ukora ibiruta cyane ibyo dusabye, none n'iteka ryose. Amen, amen. Yesu abagirire neza. Uminjagira amaraso ya Yesu mu kirere cyawe aho ushaka hose. Shalom.